Ah, Jackie, welcome kuri Red Pill. Thank you. Yeah. So ntabwo ndi butinde cyane, nje kugusaba gusa umbwire amategeko cyangwa se amahame ugenderaho mu buzima bwawe wowe bwite nka Jackie. Okay, amahame ngenderaho ni uko nta muntu ugomba guhindura ibyiyumviro byanjye uko niyumva, nta n'umuntu ufite uburenganzira bwo kumbwira ngo "Jackie, ngo kora iki", sibyo? Kereka nyine ari ibintu twahuje, twahuriyeho, bigatuma nyine mbasha kukumva, ariko mu mwanzuro wanjye nafashe nta muntu ugiye uwuvuguruza, ati nicyo niko kuntu meze. Yeah. Gusa nyine actually muri makeya nyine ngira urukundo, ndakunda, ariko nkamenya kurujera. Ntago abantu twabaye babi, nta rukundo tukigira, ariko actually yuko umuntu nyine ugaragaza uko ari niwe mwiza tu. Niyo mpamvu Jackie nemeye kwemera kubaho uko nshaka. Njya numva, njya mbona kuri social media, kuri Instagram, Dumba akunda kugupostinga, nawe mbabona uvuga Dumba neza. Dumba umukunda mu buryo bungana ute? Impamvu ngewe Dumba mukunda, cya mbere, Dumba wamuvuga utamuvuga nta na kimwe ahomba. Afite ubumuntu muri we, azi gushyira mu gaciro, man. Nyine agira urukundo tu, agira ubumuntu nyine nabuze ku bandi, kuri Dumba nabo mubonyemo. Ntabwo mukunda kugira ngo azabe umugabo wanjye cyangwa ngo niyo yandongora, ariko ntibivuze ngo.